Nshuti bavandimwe tubahaye ikaze kuri radio ijwi ry'ibiyaga bigari. Uyu munsi ikiganiro tugiye kubagezaho ni ikiganiro cyateguwe kera gifatwa amajwi kera hashize imyaka irenga 12. Ikiganiro twagiranye n'umubyeyi nyakwigendera Mukashema Esperance, mama wa Sheja. Iki kiganiro kwa ngisohoye ubu nuko nkuko mubizi ibyabereye Gakurazo iyicwa ry'abasenyeri n'abapadiri n'abandi bihaye Imana ryabaye ku itariki ya 5 y'ukwezi kwa 6 1994. Ni ukuvuga ko hashize imyaka 30. Icyo kiganiro rero nicyo nagiranye n'uwo mubyeyi. Icyo gihe yakimpaye ansaba ko namufasha kucyandikamo igitabo ari nacyo bise Bishe Umumarayika. Icyo gitabo kikaba cyarasohotse muri Edition La Page. Nari imbereye umuyobozi icyo gihe, noneho mufata amajwi turayandukura tuyabyazamo igitabo. Ariko nkavuga nti abatazi amateka y'ibyabaye Gakurazo, nanone nk'uko nyir'ubwite mama wa Sheja abyivugira, kumva ibyo yadusubije mu bibazo twamubazaga bitaba ari bibi. Ni ukutubabarira rero kuko ukuntu twabazaga ibibazo ntabwo ari nk'ibyo mu kiganiro gisanzwe. Icyo gihe twagiraga ngo tumufashe kwibuka ibyo yabonye byose, nawe nibyo yari yadusabye ati ndacyahungabanye gato mujye mumfasha munyibutse n'inibeshya munkosore kugira ngo havemo ibintu bifatika. Icyo gituma mu kiganiro muraza kubyumva. Ntabwo namurekaga ngo uvuge wenyine, narikizaga buri gihe kugira ngo yumve ko muri hafi, ko turi usangira ijambo. Ntabwo namaraga umunota ntavuze nti sesa cyangwa tutafe cyangwa amagambo nk'aya atuma umuntu akomeza kujya imbere mu bisubizo atanga, kuko aba yumva hari icyo bita ecoute. Amakosa rero yaba ari muri iyi audio tubagejejeho nayo mutubabarire. Abazi amateka ya Gakurazo badukosora tukabyongeramo mu bindi biganiro bizakurikira. Iki ni igice cya mbere cy'icyo kiganiro nagiranye na Madame Mukashema Esperance, akaba nyuma y'ibyamubayeho muri 1994 yari yarashakanye n'umusaza nyakwigendera nawe Sisi Evariste. Mbifurije gukurikira iki kiganiro neza kuko gisaba kugira umutima ukomeye. Harimo akababaro kenshi, hari ibice twavanyemo bitajyanye na Gakurazo. Nibutse ko Mukashema Esperance nawe abishe abasinyeri n'abapadiri n'abafurera n'abandi bihaye Imana ku itariki ya 5 y'ukwa 6 1994. Ni naho abo bagome bishe umwana w'imfura wa Esperance Mukashema wari ufite imyaka 8. Niwe mumarayika twanditseho agatabo dufatanyije na Mukashema Esperance. Mbahaye ikaze, mbifurije kandi gukurikira iki kiganiro. Si ikiganiro cyoroshye, si ikiganiro gishimishije, ariko nanone amateka yacu tugomba kuyamenya. Atakanyirubukozwemo nyirubuteruranwe nake bakintumira. Atakanyirubukozwemo nyirubuteruranwe nake bakintumira. Atakanyirubukozwemo nyirubuteruranwe nake bakintumira. Atakanyirubukozwemo nyirubuteruranwe nake Nagiye kuri Gakurazo mvuye igitarama mu mujyi aho nari ntuye, kuko umugabo wanjye ari umukozi, yari umukadere muri leta. Hanyuma mfungira i Gakurazo mu mafaranga Josephite. Ngezeyo ndahaguma, birukanye impunzi zose, ariko wari Superior General Singa Jean Baptiste Efrere Josephite niwe wari responsable w'icyo kigo. Niwe akaba yari umukuru, yari inshuti y'umuryango wanjye. Yabwira umurundi witwaga Baltazari wari maitre de novice. Yego. Uko Gakurazo ho hari novicia. Niyo Josephite. Ariko hakaba abandi bafurere Josephite bakoreraga ikabwayi.
ubwo rero uwo mukuru wa Frere Fite ariwe Singa Jean Baptiste ni wampaye recommandation uko yari ifitiye umuryango wanjye kugira ngo nshobore gukomeza kuraza. Ndako wahageze ryari ubwo mu kigo cya kurazo? Nahageze mu kwezi kwa kane. Okay, byose bigitangira kwa kane rwose amezi atatu none yamaze nahandi nabaye. Ndako nuko rero urahageze aho igakurazo ni ikigo giteye gite? Ni ikigo kinini cyarimo abafureri ubwoko bwose ariko abafureri b'abatutsi nibo bari biganjemo. Kikaba cyarategekwaga n'umurundi ngo baritazari yari umuhutu ariko ubuyobozi bukuru bwabo bukaba Ikabgayi. Yego. Amategeko yose yawe yavaga Ikabgayi. Okay. Ikigo cyarimo aho hari amashuri cyangwa cyari ikigo cyo kuraramo gusa? Hari ikigo cyo kuraramo gusa, hakabamo na shateri. Ahandi bigiragamo afurere bigiragamo utuntu tw'imyuga. Ndako urahageze rero barakwakiriye, wahasanze bande muri icyo kigo? Mbere nabanje kuhagera n'umugabo turi kumwe. Noneho mpasanga uwitwa Frere Martini, noneho bampa icyumba nimero kane. Yego. Noneho tugicumbikamo. N'abana mwese? Oya, abana twari twabasize mu Ruhango. Ujya Igakurazo ntabwo wari hamwe n'abana, wari wowe n'umugabo wawe gusa? Mbere najyanye n'umugabo twenyine. Mbonye ko iriya leta y'abatabazi ihungi Gitarama. D'accord. Wabanza nkabikubwiramo muri make hanyuma. Nabyo wenda ndumva kugira icyo umuntu asiga inyuma byatuma wenda bitumvikana neza, reka tubivuge byose. Ubwo ni ukuvuga nyuma ya le 12 avril? Nyuma ya le 12 avril cyangwa mbere ya le 12 avril kuva ku itariki ya gatandatu? Nabyo reka tubivuge, ndumva wenda bishobora kurushaho gusobanura ibintu. Indege ikimara guhanuka kubera ko njyewe uwo twabanaga yari kandida depite wo muri PL iriya pariti yo kwa Mugenzi. Yego. Ariko bakaba baramurwanyaga, noneho akaba yari mu gice hari ngo igice cya Rando n'igice cya Mugenzi. Exact. We rero yari mu gice cyo kwa Rando. D'accord. Yarahigwaga. Harya yitwaga nde? Gasana Cyprien. D'accord. Akaba yari umwuga we yari yari sous-préfet des affaires économiques icyo gihe. Ni Gitarama? Gitarama. D'accord. Noneho ubwo Habyarimana akimara gupfa, hari umudage witwa Shirange banaziranye, twabanje guhungirayo n'abana aho ngaho hafi yanyu Gitarama. Iyi nko muri 500 metres. Tugeze noneho turarayo, umudage aratubwira ati ese mwaretse nk'abatwara? Turamubwira tuti bashyize abantu muri side, nta kintu tuzaba. Abategetsi bashya? Tuti bari abategetsi bashya, tuti kamemu ntabwo abantu b'Ibutare bashobora kwica abantu. Arigendera. Aba Igitarama aragenda ataha iwabo? Yanyura i Burundi ataha iwabo. Noneho ubwo turi aho ngaho adusigira inzu ye ikaba yari iy'umuntu wakoraga muri finance witwaga Nemeye Josias. Noneho nyir'inzu atangira aterefona nyiriza ati hano mu nzu yanjye nsizemo abantu b'inshuti, nyamuneka ubamenye.
ati nzi nzakomeza kwishyura ariko abarimo ubamenye ya kiminenasi undaya kimara kugenda nemeye aradutelefona ati aho kugira ngo mukirire mu nzu yanjye ahubwo ya bayisenye nibyo niko byagenze ya nuko arakora ikigarara hasi ati nimuhave mugende noneho ya yabivugaga se ari uko nawe ashyikiye ababahemukira mu by'ukuri nawe yari umuntu w'umutaha cyane dako kuko twageze yangaga abatutsi cyane twe twayageze igitarama hari noneho ubu bamuha imitasi y'ikigali ariko igitarama yari yarahabaye ahazi dako noneho ubwo duhita tuhava we ni ukuvuga ko iyo muhatinda wenda yari kohereza cyangwa akabagambanira mu by'ukuri iyo twageze ikibazo gikomeye icyo gihe noneho tujya mu ruhango n'abana mu ruhango ahantu hari umuryango cyangwa ku muntu witwaga Gatayire Gaburiyeli wari assistant medical yego yaratuye iruhande iruhande inzu ye yarategekaga centre de sante ya Kigoma ubwo abategetsi bakuru se bari bavuye i Kigali bari bageze igitarama bari bahageze ariko mukumva ko nta none se ko mwavugaga ngo ntacyo bari bubatwaye kuki mwagiye kure mu ruhango aho kugira ngo mubegere abategetsi bakuru bazi igitarama baraje bajya kwa prefe Uwizeye twari duturanye ingo zirebana yego bakora y'amanama ariko icyo gihe nta menace twari dufite dako baduhiseho n'abasirikare bakora amanama igitarama bari bataratangira kwica abantu hari abasirikare bagenda muri karitsiye ntabwo icyo gihe twari menace rwose twabaye menace muri avril hagati dako odepi ntabwo twari menace noneho ariko twakumva ibintu bibi i Kigali n'amabisi azamuka agenda buri kanya tutangira kugira ubwoba ese nyine kugeza icyo gihe mwumva igitarama mujya mu ruhango amakuru mwumvaga imiryango yanyu yari ndavuga abavandimwe ababyeyi n'abandi mwari muhuje amaraso mwegeranye ntacyo bari bakaba nta makuru mabi mwatangiye kumva atuma namwe impungenge ziyongera esha twahunze tujya mu ruhango Kigali amatelefone kuko navugana nabanje kuvugana na papa noneho nyuma mutelefonye arambwira ati bageze ku irembo nubwo namuherutse amatelefone bahita bayakupa mu mago noneho sinamenya niba bapfuye cyangwa batapfuye ariko mu mutwe wanjye numva ko batapfuye kuko nta communication nimwe n'imwe nubwo wari ukiri igitaramo kandi we yaramaze desha kumbwira ati mbaguta n'umugore baramwishe ati bageze ku irembo wanjye mwari mutuye hafi kwa mbaguta mu na Karekezi burya niho duturanye njya epfo munsi ya prison po ndaharuzi donc mwagiye mu ruhango mutaramenye ibyabaye i Kigali mu by'ukuri neza mbese ngo mumenye abanyu basigaye cyangwa bishwe oya nta communication ntaki nta na kimwe mujya mu ruhango rero umugabo mwagiye guturaho kuki ariwe mwatoranyije mwabonaga afite securite twebwe twararebye turavuga aho ngaho twari turi hari abasirikare benshi batambatamba nitwa famiye abatutsi yari ihari n'undi mugabo witwaga Ephrem Charité we yaranapfuye yaguye ubutare ariko ubwo yari ubutare noneho ukabona noneho kugira ngo dufate na decision twagiye kureba prefe Uwizeye noneho twageze aratumenasa kandi ariwe wagombye kuba protege yaratubwira ati noneho nibwo yatubwira yabwira umugabo ati ntabwo ugaragara ku kazi ati mugenzi yakubuze ati se murihisha ibiki noneho
ubwo hari izindi mpunzi zari zivuye Kigali zari ziriyo hari umugabo witwaga Gido afite umwana batemye mu mutwe deja igitaramo yaravuye Gikondo afite umwana usirirana ngo bamutemye mu mutwe ageze igitaramo kwa Fidele uwo Gido yabaga Gikondo azi Kigali umwana we bamutemye ahungiye igitaramo d'accord noneho anyura kwa Fidele kuko bari inshuti na tujyayo rero twagiye twinjiyeyo dusanga uwo Gido arahari noneho arimo amwirukana noneho Gido turasohokana natwe atubwiye nabi Gido aratubwira ati rero ibintu bimeze nabi Gido nawe yari umututsi uba hariya muri komine Tambwe ariko ari inshuti ya prefe wenda yibwira ati uwo muhungu yaho azamfasha uwo mwana yari afite umugore wa prefe yari yaramubyaye muri batisimu rwose ariko yanga kumwakira aramwirukana noneho Gido aratubwira ati ibintu bimeze nabi ati barabatsinda ahangaha noneho ubwo twinjirana mu rugo iwacu yego mwana tumuha icyo kunywa noneho tukicara hari umuntu twari duturanye wari umuhutu rwose wari inshuti yacu yari inspekiteri Diko Vense yitwa n'ubakora muri Burarirwa yitwa Munyankinde Emmanuel yinjira iwacu aratubwira ati ibintu birakomeye hari amanama ahantu hose ntimwibeshye ngo bazafunga ibyitso ntabwo ari nk'ibya mbere abantu bagomba gupfa ati nimwumve mu maso batabica ariko we mwabonaga baburira mu buryo bwiza atifuza ko mwagira icyo muba mbese yari ni umuntu mwiza cyane ariko yari ni umugutu ariko n'imfura ati muramenye ati ibintu bimeze nabi ati ntabwo ari nka bya bintu byo muri 90 ubu noneho ni ukwica ntabwo ari ugufunga ati ni ukwica ati barimo kugenda bigamba ati ngeze ahantu bakoraga inama mita kandi ati bagomba kubica noneho ubwo tuva mu rugo icyo gihe naguciye mu ijambo ni ukuvuga ko muri iyo minsi yose mu by'ukuri kuba umuntu wawe mwari kumwe yari suprefe ntacyo byari bikivuze yari yabaye umuturage nk'abandi afite ubwoba nk'undi mututsi wese usanzwe kuva rosis avuri kuva Habyarimana yapfa ntabwo yongeye gukandagiza ibirenge mu biro d'accord noneho rero umugabo amaze kubaburira niho mwagiye mu ruhango tujya mu ruhango hari mi-avril hari mi-avril itariki ntuyibuka ntabwo amatariki uretse ko muri icyo gihe nta n'uwari ukibara amatariki erega umuntu yabonaga bucya bukira gusa njya mu ruhango kwa Gatayire bya bintu byo kwibeshya ngo hari umuntu agiye ahantu kureho gatoya yegeze ngo bimatamuzi kuko na burugumesire uriya burugumesire wa Kigoma uriya barega ujya shebuja uriya ntabwo vurema ntabwo yari umwana mubi uriregwa mu Bwongereza ari mu Bwongereza harya numvise bamurega gutera hamwe ari muri ba bandi bane bakurikiranwa ba harimo witwa ngo ni bari n'abajinya n'ahandi bajinya niwe najya banumva cyane ugira shebuja niwe ari burugumesire wa Kigoma icyo gihe rero mu ruhango yari muri Kigoma ari we uhayobora rero burugumesire wa Kigoma yari umuntu mwiza rwose twari tumuzi twari hafi ye nta kibazo twari dufite yari azi n'uko duhari ku buryo ni nko gutaruka uriya mugabo yararenganye ndo mu gihe mwari muhari uwo burugumesire ugira shebuja yifashe neza mu by'ukuri oya nta muntu yigeze amenasa rwose nta muntu we ndavugana nawe ariko ngete mwanyaje nayimuha ntabwo ari ugutaruka resipera ntabwo ari ugutaruka
kuko burya umuntu avuga ibyo azi yabonye ibyamugumye mu mutwe nibyo nyine abatekereza koko muri icyo gihe uvuga ko niba umugabo après tout wavuze n'abandi wabonye bashaka kubagambanira ngo babicishe cyangwa mukavuga muti tuhamaze iminsi biba babirangije urabona n'uravuga uti aho twagiye burwumese waho we yifashe neza yafashe abantu bari bahari neza nta kibazo rwose ntabwo ari ugutaruka rwose murahageze rero urahageze kuri uwo gatayire hamaze iminsi nk'itatu noneho nawe atangira kugira ubwoba nyuma Rubinda uriya musaza witwa Rubinda w'Inyanza yari inshuti yacu zaho kwadusanga noneho nawe afite ubwoba noneho turaganira ati ibintu bimeze nabi yakoraga iki ubwoko bwe ni ubuhe Rubinda yari umututsi sinzi niba umuzi mu izina ndarizi yari umuntu w'umututsi w'umucuruzi noneho ubwo ati ibintu bimeze nabi noneho Gatayire nawe aravuga ati se murampungiraho njyewe ndi iki noneho ubwo ati nubwo ngubwo dusiga ati noneho nimusiga abana mujye kureba umwe kuri igitarama cyane cyane ko suprefe yari azwi abantu bashobora no kuryana inzara bati yahageze none kuko icyo gihe ntabwo bari batangira kwica rwose noneho abana turahabasiga tujya igitarama hageze dusanga ibintu byacitse nta muntu bica ariko hari umwuka mubi noneho ubwo nibwo twavuye mu rugo tujya Kabgayi tujya kurembeshe basanga witwaga ntuzaho witwaga Freri Fideli wategekaga koreje atubwira ati ariko ubwo ikabwayi hari mu nzu nyinshi cyane iyo ntacyo nabamarira reka mbahe undi mufurere uri hano abajyanika kurazo namwibagiwe izina kandi arahari ubungubu ni basigari ari superiyeri jenerali ntabwo nkimwibuka izina ntacyo uzamwibuka noneho aduha imodoka ye aduha n'uwo mufureri aramubwira ati bajyane Gakurazo mwa Josephite ati ni hirya gatoya ati ntabwo ati ahangaha niho ku Karubanda kuva i Kabgayi kugera Gakurazo hari nk'ibirometero bingahe ari tanu hari ntabwo ari kure noneho atujyanyiga kurazo hari mu masaha moya za nijoro wowe n'umuntu wawe abana badahari abana basigaye igira iruhango baguye mu ruhango tuhageze uwo mufureri abwira witwa Baritazari wari Fred Josephite ati aba bantu nabo mbakuye i Kabgayi ubakire ubwo icyo gihe cyose abatari babazi n'abari babazi ntabwo mwari mu gipresenta ko umuntu ari suprefe reka byari ubwo abajyaga mu biro icyo gihe ni abantu bari interahamwe abandi bari batangiye kwihisha bagenda babundabunda noneho ubwo turagenda ashambure nimero kane ashambure y'abashyitsi tubaho ngaho iminsi ibiri noneho umugabo aravuga ati nasize pasiporo mu biro ati reka njye kuyizana ati turebe ukuntu twagenda ati twambuke tujye i Burundi ati ko ibintu bitangiye gukomera igitaramo noneho ubwo njyewe nasigaye aho ngaho i Kabgayi oya Gakurazo umwe ntibagize Gakurazo sigari Gakurazo enda agenda ate se yagiye n'imodoka yashatse imodoka abantu baramutwara ajya igitarama agira igitarama aragiye noneho afata nko pasiporo ye mu biro noneho amaze gufata pasiporo ye mu biro
noneho araza asanga igakurazo arambwira ati ibintu bimeze nabi ati gitarama hari umwuka mubi nageze ati kuva mu biro ati byari ikibazo gikomeye yasanze abandi bakozi nabo bari bavuye I Kigali ntibagira icyo bamutwara ariko akabona umwuka atari mwiza ubwo ngubwo n'inzu yacu hari abantu preferi yayoherejemo bari baherejemo ngo umuntu wategekaga sederi sinamuzi ka noneho arambwira ati ibintu bimeze nabi ati kandi ati naho nasize abana ati umugabo nawe ati yantumyeho ndambwira ko ari menase ati reka tujye kure ati tugende tujye gufata abana ati dukomeze nawe ngo umujyane se twasi wowe ariko nta pasiporo wari ufite njye nari ifite identite gusa none ubwo ngubwo ubwo afata akantu kagakapu mu ntoki dufata imodoka n'umushoferi hari nko mu bihe bihe hari mu gitondo ku manywa nimugoroba hari mu gitondo rwose mu nka veri noveri umushoferi mumubonye mute ko nta modoka ya prefecture mwari mugifite hari abashoferi bari bagikora za trajese ndende no twajyanye n'umushoferi watwaraga frere fidele d'accord yaramuduhaye ubu ni ukuvuga ko frere nawe yari azi ibyo mugiyemo yari abizi kuko nawe yari menase yaranapfuye yego noneho frere yari yamuhaye imodoka kuva kuri prefecture yamuzengurukanaga hose d'accord noneho noneho turaza araza ambwira uko bimeze arambwira ati reka tugende tujye kureka itera abana noneho nyuma ariko aravuga ati ariko ati ngira ngo nabanza nkagenda nkajya ku mayaga hari hariyo famiye zari zarahungiyeyo umugabo witwaga Kayinamura wigishaga I Nyanza yari inshuti yacu cyane hari iwabo kavukire Kayinamura telefone ambwira ati reka tujyane n'imodoka tugere kwa Kayinamura ati noneho umusigeyo ugende ujye kurekitera abana mu Ruhango hanyuma murarika kurazo muzazefa niko noneho ubwo niyo gahunda twari twafashe ndaguciye mu ijambo we yakomokaga he yakomokaga nawe muri Tambwe hari igitaramo ariko yamwe ku buryo yarambwiraga ati iwacu ati haba akantu gatoya ati bahita bica abantu ati baravuga kanaka ati mu giturage bagirana amashyari yufi iyo bafite umuntu ukora aravuga ngo nabakira ati niho batangira gutera noneho ubwo ndamuherekeje ngeze ku mayaga kwa Kayinamura aho ngaho Kayinamura ati hano iwacu ati hari umutekano ku mayaga ati abantu baho ati bararara irondo ati abantu barafatanije ati nta muntu uzaba arimeneramo ni ukuvuga ko ibyo byose byabaye mu minsi mike mu by'ukuri hagati ya le 12 na le 17 19 kuko ubwo ndumva muri Butare naho bari bataratangira kwica hari rwose vere le 19 le 20 nibwo byatangiye ubwo ni ukuvuga ko mwebwe icyo gihe ari imbere yaho gato imbere yaho gato ndetse nta gihe mwataye aho ngaho igitaramo mwabaga muri gutekereza munakora ibikorwa byo kujya mu murere ko mwabyikuramo nta gihe nagitoye njye rwose ni nkaho nk'igitaramo mu mujyi mu nzu iwacu nta gihe nigeze nta gihe twigeze tuhaba noneho ubwo Kayinamura noneho ubwo iwabo wa Kayinamura barabahumuriza mbese baraduhumuriza baratubwira noneho nibwo bambwiraga bati wowe noneho genda ufate abana murariga kurazo bati urebe n'utuntu twenda n'iki bati ujye no mu bafureri wenda ubazaniye n'ibiryo ati hanyuma muze hano muzazana muzana ahangaha ikibazo ubwo aho hose mwacaga ko njye nubwo ntari mpari numvaga ko hari za bariyeri iyo mihanda mwayicagamo mute nta bariyeri zari zakajya mu mihanda no ntibabeshye icyo gihe nta bariyeri zari zihari nta bariyeri icyo gihe zari zihari kandi icyo gihe abaturage bari batarabasansibirize cyane yababwira ngo uti ndi umutegetsi ntabwo birirwaga bakubwira ngo ibi n'ibi n'ibi
noneho ubwo turagiye ndagiye subira inyuma n'umushoferi mfasha abana tugiga kurazo subira mu ishambu ryanjye nimero kane n'abana batatu noneho abafureri bankorera ibintu baramfunyikira rwose ibintu bati reka duguhe ibintu ubwo muhungiye hariya ni mu giturage abana ntibamenyere ubwo buzima bati muzajya mugaburira abana umushoferi asubira Kabgayi ambwira isaha azagarukira ati mu gitondo ndabaje tugende ku Mayaga noneho icyo gitondo n'abana mwari mwateganyije kujyayo n'abana mwese noneho igitondo cyakurikiyeho ngomba kugenda n'abana nibwo interahamwe zasaze muri Gitarama noneho ubwo intuzaga kurazo umuntu witwaga Frere Martine noneho araza atubwira ati ndumva ati byakomeye umurundi ati byakomeye ati batangiye kwica abantu ati na Gitarama ati na hano ati ntamwe ati zirimo zirajagata noneho icyo gihe bahita bafata Frere Martine yari umututsi w'umunyakibuye ugaragara cyane baramushakishaga cyane baravuga bati Martine nava ahangaha bati bamujyane Kabgayi Martine bamujyane Kabgayi numva niwe bahungishije aho ngaho bamujyane Kabgayi noneho hari n'izindi mpunzi zari zarahungiye i Kigali harimo n'umugore wa Deusi nawe yari yarahungiye icyo gihe Bagiraneza umusaza we yari umuntuza yari umunovisi yitwaga Bosco noneho n'abandi bana bigaga mu maseminari i Kigali bari bahari benshi noneho ubwo abantu batangiye kwihisha nuko ibintu birakomeye bati Kabgayi batangiye kwica abantu ya modoka nategereje ntabwo yari ikije ibintu bitangira gukomera wenda muri icyo gihe niho batangiye gushyiraho na za bariyeri iyi nibwo byatangiye uwo munsi noneho ubwo hari mu gitondo bigeze nimugoroba bimaze gukomera umufureri waharindaga w'umurundi atanawe atangira kugira ubwoba hamwe ziramubwira ziti ucumbikiye impunzi nyinshi tuzagutera noneho araza adusohora twese akoresha amanama ati mugomba kujya i Kabgayi mu mpunzi mwese hamwe n'izindi zose ati hamwe n'izindi mpunzi zose noneho ndareba ukuntu ndi bujye mu mpunzi n'abo bana n'iki byanyobera ariko deja uwo munsi nagombaga kugenda ngo nibwo umugabo yapfuye niko bambwiye ni harya ntabwo icyo gihe yari akiri yari igisagara ubwo ari ku Mayaga hariya muri ni mu Irani kisinzi uko yitwa ku Mayaga nibyo ariko njye ntabyo nari nzi mu by'ukuri wari utaramenya ibyabaye cyo nari menye intambara irangiye ntabwo nari mbizi noneho ariko abaferi bari bahari bari babizi n'uwo munsi wowe washakaga kujyayo kumureba mfete nimba iwe ubwo bari bamwisha ubwo munsi bamwicanye se n'abo bari bacumbikanye cyangwa niwe bashatse bose uwo mugabo Kainamura n'umugore we n'abana bose barabishe nta n'umwe basize noneho ubwo ngubwo ni muri prefecture yihe burya Gisagara ni muri Butare nibyo ku Mayaga hariya ni muri Muyira nibyo ntabwo ari Gisagara ni hirya ahagana i Butare noneho ubwo ngubwo nubwo narigezaho badukoreshaga iyo nama ugomba kujya Kabgayi nta kundi ni ukujya Kabgayi noneho avuze kujya Kabgayi kuri abantu bari bajya kuba nk'abangahe
aho igakurazo igakurazo no ubwa mbere cyangwa icyo gihe ubwa mbere bari bangahe wowe bakubwira ngo wimuke mwari hari hasigaye bangahe icyo gihe twari bari bageze kuri nta 30 bari benshi abantu 30 bari bageze kuri 30 oya ntabwo bari kivunge nta bantu baraga hanze bose bari mu mashamba reka reka nta muntu ugeze arara hanze ah okay okay ubwo none se ubwo abo frere yabwira ngo bagende n'abatarabarurije n'impunzi zari zarahungiye zivuye ahandi abandi bantu ibuka bari gakurazo ni nk'abandi mu bantu bari bazwi par exemple b'abasivili batari abanyamadini usibye umugore wa Deusi witwa Mukabangaza Natira hari umugabo witwaga Sanganiye nawe yari yarabaye umufureri ese abandi ntabwo bari abategetsi b'abatutsi bahungiye aho n'abantu basanzwe nta mutegetsi d'accord usibye twe nta mutegetsi bari bahahungiye d'accord none ubwo ngubwo wene nageze aho ngaho badukoresha inama ngo tukikabwaye ndasohoka n'abana njye inyuma y'inzu hari minibisi binjijemo abo bantu bose sinayijyamo itariki ntabwo urayibuka biracyari muri ayo uturi duze na wenda oya ni zero vingt-huit icyo gihe ha le vingt-huit avril d'accord noneho ubwo ikamyo ntiwayinjiramo ntabwo nayinjiyemo noneho ndagenda njya hirya ku muntu wakoraga muri entrimore yitwaga Kalisa twari tuziranye ndamubwira nti dore mfite abana ntiwampaye icumbi cyangwa se unjyane njye kugwa mu nzu yacu ntabwo nshaka kujyana abana kugwa hariya ku gasozi kuko byose ni ugupfa entrimore ya Kabgayi cyangwa Kigali ya Kabgayi yakoraga muri entrimore y'i Kabgayi nk'umuntu yari umuntu utuye aho ngaho hafi gakurazo igakuru hafi cyane ariko yari n'umuntu yari umuntu tuziranye noneho arambwira ati n'umugore wanjye nabuze aho mushyira noneho mpagarara aho ngaho ngeze aho nongera nsubira mu kigo ariko nsubira mu kigo bwije n'abana za mpunzi zose nta n'imwe yasigaye baragenda yari njye basigaye n'icyumba cyanjye nayo gifunze mfite urufunguzo noneho abafurera ubwo ntabwo bari bazi ibyo wakoze ntabwo bari babizi bakitse ko nawe wajyanye n'abandi mbese uwo nguwo wapakiraga yari azi ko najyanye n'abandi noneho uwitwaga Maritini uwitwaga ntuza Fere Maritini nibwo avuze nibwo ambwiye ati ngiye gushaka Fere Nsinga ati kuko ari utegeka hano ati atanga urudire kugira ngo ugume ahangaye kuko wowe nugera hariya ntabwo uramuka hagati aho mwamenya ariko ko undi we yaguye ku mayaga bo bari babizi ariko nyine ntabwo bangaga kubimbwira kuko Maritini yari abizi ati niyo mpamvu yagaga kuri za demarishe zose ariko akanga kubimbwira noneho mu gitondo ubwo nagenda aryama uwo murundi ntabwo yari kunyirukana nijoro nta kundi yari kubigira ntabwo mu gitondo kare singa kuko wari superiyeri generali abageze aho ngaho arishije inama ya furere noneho arabwira ati no ati uriya mudamu ati ise ndamuzi ati n'abantu nzi ati kandi ati n'abariya bana ntabwo ati nibagire Kabgayi barabica umurundi ati ndaguha amafaranga ndaguha ibishoboka byose narokoka we nta mwana ugira ntacyo uriza we nabura uzajya uvuga ko warokoye umuntu napfa bakamusanga ahangaha bamusanze mu cyumba ntabwo ari ikibazo cyawe afite yari na superiyeri we ni ubufurera yari superiyeri we ati ariko icyo ngusabye ni ukumurinda kurisha inama bose ariko hari icyo natsindagira hari abahutu bazima muri abo bafurera nta bantu
b'abahutu wenda bashakaga ntabwo bigeze bagaragaza ko bahemukira abantu bari bahungiye aho jamais d'accord noneho kuko bakoze inama bose bemera yuko ari njye mpunzi igomba kuhaguma n'abana surtout ko nyine n'ubundi de toute façon abandi bari bagiye wowe wasigaye batabizi ariko hari un fait accompli wari wasigaye nyine ariko nyuma hari n'abandi bakeya nabonye mu gitondo ariko nabo barabirukana barabirukanye baba imodoka nanone bajyana ikabwaye barabwiye ngo bagende bati mugende mujye ikabwaye kuko baravuga bati ikigo cyacu batazagitera bati ko barimo baratera ahantu huzuye impunzi noneho umurundi araza arambwira ati umwe mu cyumba cyawe ati tuzakurinda uko dushoboye nubwo ahangaha hazaba ari ibyago katwe noneho hari undi mufureri w'umuhutu witwaga Tomasi Hategekimana noneho aramubwira ati wowe fata abana be ati kuko nta muntu wishanya n'abana ati we agire icyumba cye nawe ujye ubana n'abana ati oka ikigo bagiteye uzavuge ko abo bana ari imfubyi batagira nyina ati kuko abana bazavuga bavuge cyangwa bahamagare nyina ati ibyo bizadukururira noneho tubaho ubwo buzima amezi atatu ese ubwo muri icyo gihe cyose byagendaga bite mu gitondo mwabonaga icyo kurya saa sita barabagaburiraga mukicara mukaganira mukanyuzamo mugaseka cyangwa habaga hameze nyine nk'ahantu kuko hari urupfu mwabonaga urupfu partout rwose abantu uwavuga ko twababaraga ko nta umuntu yumvaga ko iwabo wenda bapfuye n'abavandimwe n'iki twabayeho bya bindi by'ubuhunzi twari dufite ababoyi twari dufite umuriro twajyaga muri efegitwari kwa kundi y'amasaha barya n'uko ibintu byose ubuzima bwaho ntabwo bwahindutse mwakomeje kubaho nyine nk'abantu bari mu kigo cy'abafurere mwese uko mwahuriraga muri efegitwari oya twagiraga abahutu bajyaga mu nama z'interahamwe bakatubwira noneho ku kigo hari abahutu bari barahungiye nabo mbese no abahutu b'abafurere barimo n'uwo murundi barigiraga kumva inama ikigo cyacu bakijemo ejo ebyiri izo nterahamwe ariko nta muntu bishe bajyaga mu nama mu by'ukuri kugira ngo bamenye ibiri kuba bakubiye kugira ngo bamenye ibiba barajije igihe bitwarira amatora batwara n'intara ihari baranayigaruye na radiyo noneho baba bari buze umurundi akambwira ati ni njye ujya kubereka aho basaka impunzi akambwira ati ujye hariya bigeze kuza njyana mu isakirisiti noneho abana yabaga ari kumwe nabo yigeze no kujya kubavuza ikabwaye buri cyayi gihe rwose bikomeye interahamwe ziraza zikaza zikazenguruka akazereka ati noneho abafurere b'abatutsi icyo ukora barishaga kamembo hari ababaga bajyaga muri purafo nk'uwo munsi interahamwe ziri buze noneho bagenda bababwira aho bajya aho bajya bamara kugenda bakatubwira bati nimuze bagiye ubuzima twabayeho noneho bigeze ubwo noneho bavuze bati ntawe uzongera gusubira muri kiriya kigo izo nterahamwe iyi ni rwose ese nyine izo nterahamwe iyo zazaga uretse ko nawe wabaga wihishe ntibabonaga
zazaga ziyobowe n'abantu bari mu butegetsi cyangwa n'abantu b'amabandi bazaga bahariya nyine muri Gitarama. Ntabwo namenye ibyo, ntabwo nabisobanura, ntabwo namenye ibyo ari byo. Nuriya nsengiyumva Musenyeri yaje yigeze kuza kudusura, yaraje rwose, yaje gusura ikigo mu ntambara hagati. Yaraje azabaza umufurere ati mumeze mute umurundi, aramubwira ati nta kibazo, arazenguruka ati nta kintu ati nta muntu ati guhishe hano, undi atoye ati rwinkumu ati ni byiza ubwo hano Kamema ati mwashoboye kwakira umutekano. Arangije arigendera mbere y'ukwezi kwa gatandatu. Mbere y'ukwezi kwa gatandatu Nsengiyumva yarahaje, nari ndi mu cyumba naboneye mu idirishya. Abategetsi bashinzwe sekurite muri prefecture cyangwa ba leta y'i Kigali ntabigeze baza gutanga ituze ngo bavuge bati aba bantu ntawe ugomba kubatera. Ntawigeze aza mu kigo cyacu. Dako. Ntawigeze aza mu kigo cyacu rwose, keretse nyuma mbega byageze aho ngaho nko ku munota wa nyuma umurundi abona ko byamuyobeye, nawe nibwo yatangiye kumbwira ati rwose ati nzazira ko nayishyikitso, noneho atangira kumbwira ati nzajya kuri komine kuvuga ko uhari. Amagara ye nawe amurishye. Ariko ubwo nanone urugumesire waho nawe witwaga tuvari bitwaga Bazire, urugumesire wa komine Mukingi, nawe ntabwo yari umuntu mubi, nawe nta kibazo yanteye, yari azi ko mpari nyine muri ako gace ka Agakurazo. Mu gihe mwari mwihishe mu bafera, nta miborogo yari ihariye, nta abantu bicwaga ngo mubimenye, nta abaturage bandi bageregezaga guhungira mu bafera, ntabyo wibuka? Barahari, twajyaga twumva aho hafi hari, ariko umurundi icyakora ikintu yakoze nta mpunzi yakiraga n'imwe. Muri abo baturage bo muri ako gace rwose hari umugore araraga inyuma y'idirishya ryanjye mu giti cy'amatera, ndibuka ko bari bamaze kumwicira umugabo najyaga munagira igitenge nijoro n'ibyo yorosa, we akavuga ati nindamuka nakiriye izindi mpunzi namwe murashira. Ati namwe murashira, kuko icyo kigo abahutu bari barimo abatutsi nibo bari benshi. Noneho we rero yafashe strategi y'uko atagomba kwakira impunzi n'imwe. Nkawe yavuze ati aho kugira ngo nabo mfite bapfe aba hanze, aho kugira ngo bazane ibyago bishya mu kigo ntibarebe ukundi birwanaho. Ku buryo yarababwiraga ati ubishobora se yabahaga nk'ibyo kurya akabibaheraho ngaho inyuma ishya kabwira ati mwirwaneho, atari ko ati njye nta muntu ushobora kumuhungira. Nk'uwo mudamu wararaga hanze mu idirishya, uribuka uko yahageze ukuntu wamubonye, za anekdote zirebana n'uwo muntu wari umaze kwicirwa famiye. Umugore ngo umugabo we nubwo ngo umugabo yitwaga niba ari Sematetu, yari umwarimu ngo bari bamaze kumwica. Sematetu umwarimu aho mu by'Imana, noneho umugore rero arirukanka akajya arara aho ngaho inyuma y'idirishya mu giti cy'amatera. Akaba ari naho yirirwa se cyangwa oya ku manywa se n'ahandi hantu yajyaga nimugoroba akaza akomboka akaza akaryama aho ngaho, noneho tukamuha ibyo kurya. Ariko ntabwo umwe ntimwabonanaga mwamureberaga mu idirishya gusa? Njye namuboneraga mu idirishya kuko sinari muzi, ariko abafureri bari bamuzi kuko umugabo we yaraturanye n'ikigo. Ndakubaho kandi umwarimu abazwi koko. Yaranarokotse. Icyo gihe cyose yarazaga buri munsi akaharara biza gutuma arokoka.
yararokoka yarokoka n'umugabo yapfuye gusa yararokotse n'abakobwa be mwose bien n'icyo gihe ayo majoro yose yararaga aho ngaho yari hamwe n'abana be hari igihe abaga ari kubwe n'abana be cyangwa bari n'ahandi hose ariko mu bandi baturage bashoboraga kubarinda kuko kamwe mu baturage bose ntabwo babaga ari babi hari abaprotejaga abandi icyo gihe cyose mwari aho mwumvaga radiyo cyangwa nta makuru mwakurikiraga twarayumvaga ko twumvaga radiyo nanjye nari mfite na radiyo uwitwaga Frere Martin yari yarampaye hanyuma si ubwo radiyo mwumvaga bavuga iki kuri radiyo bya ni ibintu byabahumurizaga cyangwa twumvaga ebiteremu itanga abantu noneho tukumva ko na Muhabura twarayumvaga tukumva Muhabura nayo ivugaho bafashe ku buryo bafata Ruhango twabyumvise kuri Muhabura radiyo twarayumvaga muri icyo gihe cyose nongere mbigarukeho wari utaramenya amakuru arafwa y'umugabo wawe n'ababyeyi bawe n'abavandimwe amakuru rwose nayamenye neza FPR ikimara gufata hariya utangiye kubona abantu baza mbese ntangiye kubona abantu baza kuko abafureri bari babizi na gitarama abo bafureri bari babizi nabo basohokaga ariko bakanga kubimbwira quelque part ntabwo ari bibi kuko cyane cyane ko hari hamwe n'abana byashobora gutuma abana batamurari bakaba nawe mukaba mwakora na erero yatuma namwe mu gihe cyo muba byiza byari ukubareka mukaba mwituze nubwo ritari rifashije ariko strategikement wenda nibyo byari byiza hanyuma muri icyo gihe mbere y'ukwezi kwa gatandatu nta zindi za evenement zabaye aho mwari muri mu bafurera evenement nibuka nimwe ariko ntarahamwe kamwe mu zigeze kuza zasaze ni nabwo zahaherukaga kuko nicyo kintu cyambabaje mu buzima zaraje baza ngo sinzi wari wababwiye ngo hashobora kuba harimo umuntu w'umudamu ngo wabonye abana noneho baza bashaka ariko nari muri shapeli noneho basanga abana muri efekitwari noneho bashaka kubica hamwe n'abandi bantu cyangwa bonyine n'abafureri na n'uwo muntu wo murundi n'abandi bafureri bashaka kubica noneho interahamwe afata icyuma aravuga ngo ntabwo ari bufungure grenade ngo atayipfusha ubusa imbere y'abana buryo umukobwa wanjye ubungubu arabyibuka byose noneho ati umurundi arapfukama hasi ari muri shateri haruguru ariko senariyo narazumvaga noneho arapfukama ariko mbere yo gupfukama yongora umufure w'umuhutu aramubwira ngo nakora uko ashoboye aze kumubwira ngo ne kugaragara mbona noneho undi mufureri w'umuhutu w'umunyacyangugu aje aho nari ndi muri shateri mwese akisi yarambwira ati ntugaragare nyamuneka uramenye kuko ubwo nagize ubwo ndavuga nti ngiye kumanuka banyicane n'abantu noneho umurundi arapfukama azamuha ishapure noneho abwira izo nterahamwe ati nimunyice aho kwicara abana noneho arangije nyuma noneho nibwo arabwira ati rwose ndabasabye nimunyice mwe kwicara abana ati we ntabwo tugukeneye noneho ati abwira umukobwa wanjye ati wacyaniye ntabwo uri igitutsi umwana ndamubwira ati njye sindi umututsi ndi umwana ntabwo yari azi ibyo ari byo yari yariye ntera hamwe ubivuga aturi igitutsi ndetse ndi umwana ntabwo ndi umututsi awita abana bo mu miryango nk'iyanyu ntabwo bari bazi ibyo ari byo ntacyo bari bazi noneho ubwo uwo mufureri afata amafaranga uwo superejenari yari yaramuhaye arambwira ati ngo nujya kuguha amafaranga ngo ibishaka byose aragenda amuha amafaranga
kimuha amafaranga sinzi ikindi cyumba yinjiyemo babikagamo ibintu habaga mama wisiki bose basanga mama wisiki baranywa barasinda ibyabazanye barabyibagirwa barangije baragenda noneho bakimara kugenda burya baricaga ariko ngo bagiraga amategeko yabo ngo bagenga bakimara kugenda mu gitondo umufureri yari yataye umutwe araza arambwira ati iki kigo bazagitwika kubera wowe bari bamaze no kukwiga icyo gihe cyose se bazaga bavuga bati turashaka kanaka cyangwa bavuga bavuze ko hari umugore ko hari umugore ariko ntabwo bari bazi uwo ari we noneho ati iki kigo bashobora kugitwika kubera wowe noneho nibwo kuko babonaga ko byamuyobeye ngo niho umufureri arambwira ati ngiye imodoka yibikaga kuri komine hirya kuri komine ati kuzana imodoka ati niba ngombwa ati ndakujyana i Kabgayi nanone aragenda ageze mu nzira ahura n'interahamwe nkuru bati furere ugiye hehe ati ikigo cyanjye barayi bagiteye ni wa murundi se cyangwa n'undi mufurere wa murundi nanone dakoro noneho ati ikigo cyanjye barayi bagiteye umukuru w'interahamwe ati no twababwiye ko muri iki gihe bagomba gushaka abagabo nta muntu wigeze nibashaka abagore baraba batigiye ati rero nishe amasezerano twabahaye noneho baramubaza bati bande arabavuga ko yari abazi aho ngaho izo nterahamwe zateye icyo gihe aho ngaho nizo zishaka kwica abantu muri apremidi barazishe zose nibyo zose noneho bamaze kuzica ngo zanize ku mategeko zishwe na bene wabo baba n'abatware babo bamaze kuzica interahamwe zose ziravuga ngo kiriya kigo cy'abihaye imana ngo kiraroze uzongera kugitera ni akazi ke noneho baduha ubuhuru rwose furere babwira furere bati furere nta muntu n'umwe uzagaruka gutera ikigo cyawe ubwo nibwo twatangiye twajya muri efekitwari tukicara hanze tukota izuba tukaganira kugeza FPR ihafata ntabwo twari tukisha n'abo mu maparafo bari baravuyemo ubwo iby'interahamwe tubibarukeho niyo bazaga bashakisha abantu abafurere b'abatutsi bari bahari bo ntacyo babatwaraga cyangwa nabo barihishaga abafurere b'abatutsi bari bahari icyo gihe cyose barihishe ntabwo interahamwe zaza ngo ziboneyo zibabona zari kubica nabo bari kubica ntabwo bahishe hagaragaraga abafurere bari bahari bageze kuri bane b'abahutu nibo bagaragaraga gusa ni nabo bajyaga kuri za paruwasi hanyuma rero ubwo nanone tuvugaga kurazo iyo umuntu muri iki gihe yumvise iryo jambo yibuka ko ariho abasengeri biciwe n'abapadiri n'abafurere byaje kugenda bite kugira ngo n'abariya abasengeri bari Kabgayi bagere i Gakurazo icyo biziho ni iki kuko icyo gihe cyose umbwiye interahamwe ziza gufuya n'ibyo furere yakoraga bo bari Kabgayi bamusengeri Nsengiyumva na bagenzi be niho babaga byagenze bite noneho kugira ngo muhure FPR imaze gufata Kabgayi bariya abafurere bariya baruza abasenyeri babajyanye mu Ruhango FPR yabimuriye mu Ruhango niyo yabimuriye mu Ruhango mu kigo cy'abapadiri cyangwa ahantu basanzwe n'inzu ngo ni ntabwo nigeze ntamenya ni informasiyo nahawe yuko ari inzu babashyizemo gusa bavuga ngo ni ahantu babajyanye ngo babarindire umutekano ubwo ni nko mu kwezi kwa gatanu kurangira ni mu kwezi kwa gatanu kurangira le 2 juin mbese tuvuge ko ari mu kwezi kwa gatandatu gutangiye kwezi kwa gatandatu bari bo bafashe FPR yafashe igitaramo yafashe icyafata kuko burya hari icyafata hari abakomeje barigendera ubwo hagati aho bafata gitarama na Kabgayi imwe uko mwakabaye Gakurazo mwese mwari mu gihari we n'abafurera n'abandi bari bahungiye bake
twebwe uko bafashe gitarama uko twahungiye gakurazo uko twinjiye mu kigo FPR kuva ihagera numwe wari wagapfamo kuba bajyanye rero mu ruhango ariko mwe ntimwari mubizi kuko mwari bakurazo nyine nibyo bakubwiye inyuma bese ubwo babajyanye mu ruhango igice cy'abasenyeri n'abandi bapadiri bamwe bagiye mu ruhango noneho hari ikindi gice cyaje gakurazo mubari hamwe n'abasenyeri hari n'abandi bagiye ahitwa ibukomero ukomero hari ikigo naho cy'abapadiri cyangwa ni ahantu gusa abafurere nabo uko ubibona se ko waje kubibona witonze ibyo bice babibagabanyijemo bahereye ku zihe kriteri ntabwo nabimenya ariko nkabariya abakuru bose sinzi icyabibateye abakuru bose bari mu ruhango abasenyeri n'abavikeri n'abandi badiri bakuru bari mu ruhango n'abafurera sesa ariko hari abapadiri hari abapadiri oya hari abapadiri bari iwacu ntabwo mbibuka amazina bamwe bazanye ariko n'abakobwa babatekeraga noneho rero baza kuza igakurazo baturutse he noneho kuri pantekote rojo do pantekote mu gitondo tugiye kubona mu masaha saa tanu z'amanywa tubona imodoka iraje harimo uwitwaga uriya wilisoni uko ishaka uriya baciriye imanza babazanye umutegetsi se cyangwa ari interahamwe ni umusirikare wo muri efuperi umushaka nibyo yari umusirikare wa efuperi ni umusirikare wa efuperi yabazaniga kurazo noneho ariko babazanye twe ntacyo batubwiye babazanye ariko ari abantu libre ntibari baboshye barabasinyiri bubashywe babazanye bubashywe kuko ikigo cyacu harimo n'abandi babikira bari barazanyemo bavuye ngo bari baravuye za ruhondo aho ngaho inzira za ruhondo muri za ruhengeri na hehe bararaga muri shateri na za kabgayi kuko abantu benshi noneho baraza baza mu kigo umurundi kuko urumva niwe wasaga nk'aho afite ijambo aza no kuko nawe afite icyumba cyiza araza arambwira ati icyumba cyawe ati hari ibindi byumba bisanzwe ati turagiha senge yumva dakurikiye nimero katire noneho anyumura mu kindi cyumba hirya noneho senge yumva amumufatira mu cyumba cyanjye noneho n'abandi bagenda babaha ibyumba bavuga bati babe bari ahangaha noneho nsengiyumva aza gusoma misa ya patekote umunsi banaje nyine niho mu by'ukuri yaraje bikwensida na patekote anasoma misa nyine ariko ayisomera mwebwe mwarirwa kuraza gusa yayisomeye abantu biga kuraza yasoma misa noneho ababikira barateka mbega wabonaga ko baje babereka ko hari abantu bubashywe ubwo musenyeri yari hamwe n'abandi wibuka yari hamwe na singa jean baptiste furera gasabwoya yari generali w'abafurera josephite na musenyeri gasabwoya na viteri yitwa birinda yego harimo na n'uwitwaga padiri kayibanda wari ufite amashuri hari ikabwa yigishaga ibintu by'imodoka n'abandi basenyeri na ruzindana ruzindana musenyeri w'ibyumba se sa bariya basenyeri bose bari kumwe muri yarisite mbese bariya bishwe bose bavuye mu ruhango abapfuye bose bari bavuye mu ruhango
iyo misi irabaye rero ya Pentecote misa iraba maze kuba après midi twicara hanze ubwo inkotanyize habagejeje se barahabagejeje bati tubagejeje aho muzarindirwa kuri voto sécurité turagiye cyangwa barahagumye nyine babacunga barababwiye ngo bagiye kubazana barabwa ubwo bavuga ngo iwacu niho hari sécurité ngo ntibashobora kubarinda neza kandi ngo hari niho hari ivyere kuko twari dufite ikigo kamwe mu cyiza noneho twari dufite amashambo arimo ibintu byose ukabona bavuga neza cyane n'abasenyeri bagaseka ubona bafite sécurité mbese bizeye gufatwa neza muri sécurité nta kibazo bari bafite rwose Musinga we yambwiye twaraganiriye rwose ambwira ati ntabwo nari nzi ko tuzarokoka noneho ubwo twicara aho ngaho muri ya premidi ababikira nibo bajya guteka bajya gukora isuku n'iki byose mbega wabonaga ko hari ababikira bubashye nk'uko basanzwe bubashywe kubona abasenyeri bangahe n'abafere generali b'umuryango n'abandi bakomeye kubabikira ni nk'igitangaza ahubwo ariko ikigo hakaba harimo abasirikare benshi bajagata ubwana bw'ubusirikare bwinshi bwajagataga noneho ubwo tugumye aho ngaho noneho nimugoroba zeri saa moya hari abako noneho ubwo ntuza uwo musirikare uwo ngo witwa wilisoni uko ishaka ahamagara uriya mufureri baritazari baritazari nakubwiye namubwira Burundi ati shakira ya gurupe yose yavuye mu Ruhango ndashaka ko dukorana inama. Iki cyari igice cya mbere cy'ikiganiro twagiranye na nyakwigendera madame Esperance Mukashema. Tubahaye gahunda yo kuzumva n'igice cya kabiri gisobanura neza ibyabaye ku munsi wa gatanu kwezi kwa gatandatu 1994 ukuntu abari gakurazo cyane cyane bihaye Imana abapadiri abasenyeri abafurere n'abandi ukuntu bishwe urw'agashinyaguro n'abasirikare ba FPR Inkotanyi ukuntu abo basirikare batatinye no kwica umwana w'imyaka 8 kubera gusa ko yari hamwe n'abo basenyeri kubera ko nta cyashoboraga kubahagarika bagomba kumena amaraso byari byanditse kandi bari bahawe itegeko riturutse hejuru ku muyobozi mukuru w'ingabo za FPR Inkotanyi ariwe Paul Kagame. Murakoze naho ubutaha. Atakanyirubukozwemo nyirubuteruranwe nake bakinumira atakanyirubukozwemo nyirubuteruranwe nake bakinumira atakanyirubukozwemo nyirubuteruranwe nake bakinumira atakanyirubukozwemo nyirubuteruranwe nake bakinumira.